Umusore, umusore, umusore ni iki? Ejo abasore dufite inama ukayitabira, abasore musigare nawe ugasigara. Uwakubaza ko umusore aba ameze wavuga ngo iki? Erega kuba umusore si ugusoreka ngo wigire insoresore wiyite ushoboye kandi nyamara utanashobotse. Ese ubundi iyo bavuze gushobora k'umusore wumva ikira? Uramenye ntiyumve ko ushoboye ngo ni uko ushoboye gushurashura ushukashuka abo bashiki bacu bashora mu bimara igishoro bitagira amashimwe. No, ibyo si byo. Pawulo abwira Timoteyo ati: "Ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo kubaho kwawe kuba kwifuzwa na bose." Burya ntiyaryaga indimi adidimanga adudubiza ubudodi budafite gahunda zidatanga imidende, yaduhaga indeshyo n'indenga adasize inama ziduhugura ngo duhugire mu by'Imana dutanga icyizere cy'ahazaza. Harya ubwiza bw'umusore ni iki? Ubwiza bw'umusore burya ni imbaraga ze. Kubaho udakora si byiza. Mpaye ngo gutwika niyo ngero yanyu da. Ese ubwo biramutse bihindutse kuko buri mvugo igahura n'igisobanuro cyayo, ayo makara muyakwizaho ko ndeba n'u Rwanda ruyanga ngo rurashaka gaze? Naba ndeba ko mudataka mutabaza ngo mutabarwe ayo matage yaba atewe no kutumva umutungo utatse inama z'abatwitaho. Basore bagenzi banjye, ntitukirare ngo turahaze, ntitukiyemere ngo turatunze, ntitukirate ngo turarenze. Uwo kurata ni umwe rukumbi, umwe uturinda ibitugenza, akaduhaza uburinzi tutanakwiye. Ngo arebe ko wenda twaca akenge tukamenya gutwara ibitekerezo twita ibihambaye kandi nyamara bitaturenza n'umutaru. Aha, ndengeje aha naba ndi kwiyenza. Igisigaye ni uko mbasaba gusa mugasaba Data wa twese agasigasira ubusore, ubusugire n'ubusugi bwanyu, maze buri wese agasigara asingiza Isumba byose ko yasendereje isumbwe ku bamusaba batisabisha umugisha uruta iyindi. Ni kenshi ubuzima butugora, bukatuzengurutsa mu bitugoye, bukatubuza amahwemo ndetse kenshi bukatubuza urugendo. Ariko uwaduhanze azi kubugenga, akabubwira bugatuza. Uwo niwe nshaka ko abagenga, abagendesha uko ashaka. Abaturishe kumwe abigenza, abiteho uko bikwiye, abahaze gutuza kose, ahere kugenza kwanyu kose, maze ahorane namwe uko muri mwese. Yari uzira amahane n'amahugu by'ugahakirwa iyo umuhungu atazi, umusore utarasaritswe n'ibisumira insoresore z'ubu zitazi gushyira mu gaciro. Imana ibahire mwese.